idasanzwe yego none imikanda arabaye This is the return of the monster. Me. We. Chiduka. Shabuka. Shamaduka. Go higher. Apudeya. Go higher. Mubyina n'abarutu wicaye n'abakababaza imbere ye. Abaguca intege ntibazabura mu buzima bagambirira kukuzimya no kukuraburiza bareke baneguza izuru ubundi bikomereza ubuzima. Fata ikaramu, andika, ongeramo ibirungo, ntute gakondo kuko niyo izakugira uwo ku mukondo, ibikorwa byiza bikwambikira impeta ku ruhembe. Uranyumva? Igihemu ni kibi, kunebwa sigaho, isi sinyogongo irakonse ejo izakongeza, kurura umumaramo ubundi wihigamire. Yego, ejo hawe nahabyaza umusaruro, niba ubonye akazi, winengeka, wisondeka, wikwisuzugura, ejo utazisuzuguza. Yego, gerageza, hatana, komeza kubara, shiduka, shabuka, shamaduka, we, go haya, apudeya. Bati nta mwana uvuka ngo yuzure ingobyi, nanjye n'ibyisi byose ni mpora. Bati nizibikazara amagi. Ibyo byo n'ubugenge bwa nyir'umugenga. Yes, imenye nta usimbuka ibika ukubona hubatsi bazamuka kubikwa ni nako ahazaza hagenda hubakwa. Yego, yumva neza, nta ukora kina utayihinganye ntayikira. Ubwenge buke ni ukutumvira. Nyumva, byuka kara amaboko kura mu mufuka. Ubusonga rari bushonje ni nk'ubushomeri bwasinze ni nk'umusinzi ugona mu ijoro. Ibyo byose si ubusirimu. Ibyiza byose gerageza, ntawumenya aho bwirageze. Hatanahatiriza, shibuka, shaduka. Natwe nuko byaje twisanga i Kigali, ubuzima bwari bwaranze. Turakora, turakomeza, ubu turiho turahumeka. Ya, shibuka, shiduka, shamaduka. Hari waraye ku gakarito, waraye mu mugende, wagenze amajoro yose, wikoreye imizigo, aho bose bariho bacuruza udutaro, wowe uri mu biki? Shibuka, wowe shamaduka, guhaya, apudeya, guhaya, apudeya, guhaya.